Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Turacyakomeza inyigisho twatangiye ku gisibo. Ejo twatandukanye, twemeranyijwe ko tugiye kwinjira mu gisibo gishimisha Uhoraho nk'uko akitubwira, kugira ngo twumve ijambo ku ijambo, twumve wenda nawe twaho tugomba gukosora, twumve uko twabyicaga. Haleluya. Ariko mbere yuko tubyinjiramo neza, ndagira ngo nkumenyeshe ko uyu munsi nanjye ndi kugusaba isengesho. Uyu munsi no munsi wa wanje wabazina mutagatifu, fete patronale. Ubwo rero aba ari umunsi ukomeye ku bantu bemera nyine kandi bizihiza abatagatifu. Mutagatifu rero Maria Luisa cyangwa se Marie Louise cyangwa Ludovica yabaye umugore w'intwari. Njyewe nanjye rero iyo byabaye uyu munsi ndamubwira nti mugore w'intwari uramfashe kuba intwari nk'uko wabaye intwari, maze nanjye nzagere mu ijuru. Erega muvandimwe, nubwo duhura n'ibigeragezo byinshi, ariko urugendo rwacu ntabwo rugomba guhagarara. Naho twaba tugenda bitugoye, ariko ni ukuri tugomba kwihangana tugakomera nk'intwari kugira ngo tuzagere mu ijuru, kandi tugakora ku buryo natwe tuzagira icyo dusiga inyuma yacu kugira ngo n'abandi bazajye batwibukiraho. Noneho rero ubwo mutagatifu Marie Luisa wi Mariaki niko bavuga, Ludovico wa Mariaki ni ukuvuga ngo nuwaho hantu. Njyewe nanjye ndavuga nti nyagasani nantera inkunga amfashe kandi cyane kugira ngo nanjye nzabashe kugira icyo ngeza ku bandi, bityo hazabeho noneho mutagatifu wa w'i Rwanda. Birakwiriye ko natwe twubaka amazina tugahesha icyubahiro n'ishema ibihugu dukomokamo, ibihugu duturukamo. Nabyo rero ni ukuvuga ngo ntabwo abatagatifu bagomba kuba bo mu bihugu tutazi, ngo twijye twiyambaza abatagatifu bo mu bihugu tutazi gusa, natwe dushobora kubaka amazina yacu, bityo hakabaho Ludovica wa Mariaki, hakabaho na Ludovica w'i Rwanda. Birashoboka cyane, birashoboka cyane. Naho rero kiriziya itadushyira mu bitabo, naho batatwandika ngo batumenye, ariko birakwiriye ko bibaho. Haleluya. Birakwiriye muvandimwe ko natwe twandika mu gitabo cyacu, ariko tukagira icyo twandikamo ku buryo byibuze ntuzajya kwibuka azajya avuga ati ariko runaka yagiraga neza. Burya rero iyo isize inkuru nziza inyuma yawe, ni ukuri n'Imana iba yaraguhaye umugisha. Ariko iyo usize inkuru mbi, ni ukuvuga ngo ububaye mubi ku isi. Ubwo rero njyewe nta nubwo nifuza yuko tuba beza mu maso y'isi ngo hanyuma mu ijuru batuyoberwe, ahubwo ndagira ngo tube beza mu maso y'isi no mu maso y'ijuru. Niba byadushobokeraga, nibitanadushobokera tube beza mu maso y'ijuru, wenda isi ntitumenye. Kuko aba batagatifu nabo bariho, abatagatifu isi itigeze imenya, abatagatifu batajya biyambazwa no mu bitabo by'abatagatifu batanazwi pe, ariko Imana ibazi. Kuko njyewe nemera yuko mu Rwanda hari abatagatifu benshi pe. Hari abantu bagiye bapfa bitangira abandi. Igihe n'igihe nsoma ibitabo by'abatagatifu ngasanga mu Rwanda hari abantu bagiye bapfa ndetse mu buryo burengeje ubwo ngubwo, ariko kandi batigeze bandikwa. Njye birantangaza kandi bikanambabaza iyo ndeba wenda amateka yabaye mu Rwanda, nkabona nta n'umuntu uvuga ati rwose mu Rwanda harimo abatagatifu, ngo usange mbese wenda bavuga bati twige ku butagatifu bw'Abanyarwanda muri rusange. Wenda uretse nko kuba bavuga bati runaka, abantu ukabona barimo kugerageza kuvuga kuri Rugamba Cyprien bakagerageza kumuvuga, ariko kandi wareba n'indirimbo yahimbye, wareba n'ibikorwa yakoze, ukaba wavuga uti mu by'ukuri byakabaye bimuvugira. Ariko hari n'abandi noneho badafite n'izo ndirimbo, batigeze baba bahanzi, mbese batigeze bamenyekana, ariko kandi bakoze ibikorwa bizima. Ubwo rero nkavuga nti birakwiriye ko twebwe tuharanira kubaka izina mu isi no mu ijuru, cyangwa se mu ijuru mu isi wenda ntibatumenye, kuko hari abantu benshi babaye abatagatifu kandi si itari kumenya uyu munsi. Aho rero niho nakubwiraga muvandimwe, nkubwira nti nanjye unsabire kugira ngo byibuze nzabe umugore w'intwari. Basi izi nyigisho ntanga zizambere kuko igihe cyo gutabarwa. Njya mbwira Yesu Kristo ntuye munwa wakuvuze wo kabyarawe uzambabarira uwuhe umugisha koko. Erega muvandimwe, kuba mpindukira nkavuga iby'Imana ntabwo bivuga otomatikoma ko ngiye mu ijuru. Ntabwo ari cyo bivuga, kuko hari abantu bakorera Imana ariko batakwitwara uko Imana ishaka, bakarimbuka
bagahanwa kubera ko batakoze uko Imana ishaka. Njyewe rero ndavuga nti kubera ko nzi ko abo bantu babaho, njyewe nkaba nifuza kuba muri abo bahanwa kandi barakoze ibyiza, nkaba niyifuriza kuba mu ijuru. Nanjye ndakubwira ni muvandimwe uyu munsi uturi isengesho ryitwa ndakuramutsa Mariya imwe, nanjye ndayigusabye maze unturire uyinurire rwose njyewe ndayigusabye, kuko njye nemera yuko imbaraga mfite, nemera ko aho naho mpagaze naho ngeze ari inkunga y'abavandimwe banjye. Erega nta muntu umwe wigira. Muvandimwe twahuriye muri audio, inkunga yawe yanteye kuzamuka, inkunga yawe yanteye gukomera, n'ukuri mboneyeho umwanya wo kugushimira. Hari abantu njye ndashimira ku buryo bw'umwihariko bitewe naho twagiye duhura h'umwihariko nyine, ariko no muri rusange uyu munsi ndashimye, kandi nshimye kuri buri muntu ku buryo yitangira uyu murimo. Witangira uyu murimo gute rero? Uko Nyagasani agushoboje, ariko burya niyo mbwiti izi nyigisho ziramfasha, n'ukuri burya uba witangiye uyu murimo. Kubera iki? Nanjye iyo mbwira abantu batavuga biramvuna, ndavuga nese ubu ndamenya bari kubyumva, ese ndamenya ko bari kuryoherwa. Ariko burya iyo umuntu ariyo akaryoherwa aravuga ati yo byari biryoshye byibuze, yo ibi biryo biraryoshye byibuze, yo ibi biryo biteguye neza. Burya rero gushima nicyo biberaho. Ijambo urakoze nago mu byukuri rigira icyo rihindura kubiriho, ariko kandi urivuze mbese mu byukuri abagerageje gusobanura ibiri mu mutima we, uribwiwe abagerageje gusoma ibiri mu mutima w'urivuze, mbese abagerageje kumva nubwo mu mutima indani nta usomamo, ariko iryo jambo ubwaryo riba rifite byinshi. Nawe iyo mbwiye ngo urakoze ntabwo bivuga ngo hari icyo mpindutseho, ntacyo. Ni ibinyigisho nyitanze neza ukavuga uturakoze, ntabwo mpindukira ngo nongere noneho ngo mvuge ngo noneho ngo, ariko iryo jambo uvuze rinyereka ko waryohewe, kandi iyo waryohewe bimpa nanjye imbaraga. Burya Abanyarwanda baravuga ngo agahimbaza umusyi kaba mu ngasire. Haleluya. Iyo ukora ukabona bigenda wavuga ukumva birumvikana, nta cyakubuza gukomeza kubwira abantu, cyane cyane iyo uvuga ibyiza. Muvandimwe rero ndagira ngo nkubwire ngo ijambo wambwiye umbwire uti urakoze, izi nyigisho ziramfasha, izi nyigisho hari aho zimva n'ari aho zinjyana, izi nyigisho nazihaye abandi ziri kubafasha, burya ubunyubatsi. Haleluya. Kandi muri uru rugendo tugomba kubakana imitima, tugomba kubwirana ibihumuriza imitima. Nanjye iyo mbwiye gutyo ubumpumurije, ariko iyo umuntu ahindukiye akaza akambwira ati izo nyigisho njyewe zarambihiye, ni urugero, uretse ko nta n'uzi ubimbwira. Njye nabwiye Yesu Kristo ni ababihiwe ntibazigere bambwira, n'ubundi si njye bagomba kubwira, bazakwibwirira. Abo rero ayo magambo narayanze narayafunze, iminwa ivuga yo ngayo yo narayanze. Njyewe ndavuga ni ibinshi intege simbikeneye. Erega muvandimwe wivuga ngo ariko wacika intege ute uri kumwe na Roho Mutagatifu. Ariko rero burya reka nkubwire, iyo ubwira abantu ukajya kubona kugira ngo baze bagusanga ukabona barakwanjama bashaka kukwica, ni ukuri ugira ubwoba. None se Yesu we ntiyahungaga akava mu mujyi umwe akajya mu wundi? Kuki se yahavaga? Ni uko yabaga yabonye ko abo muri uwo mujyi batashatse kubyumva, kandi bakaba bashaka kumugirira nabi. Ni ukuvuga iki rero? Yesu ntiyagize ubwoba ngo aceceke, ariko kuva mu mujyi ukajya mu wundi ni ukuvuga ngo hari ikiba gihindutse, hari ikiba gihindutse. Muvandimwe rero ijambo wambwiye ryarankomeje, ijambo wambwiye ryanteje intambwe, ijambo wambwiye ryatumye nanjye ngira homva naho ngera. Haleluya. Muvandimwe ndagira ngo nkubwire ngo inkunga utera ubutumwa, haba mu magambo haba mu bikorwa, Imana yo mu ijuru izabikwitura. Uyu munsi rero ngenda gusaba ngo noneho inkunga uri buntere uyintere muri ndakuramutsa Mariya imwe, n'uwo bishobora ukoreshatu uvuze ishapure bwo mbese noneho bwo waba usuhuje mu buryo budasanzwe, kuko nanjye nkeneye imbaraga za Roho Mutagatifu, nkeneye amasengesho yanyu bavandimwe kugira ngo mpagarare. Bityo rero uzajya nsabira ntakagire ngo arimo guta inyuma yahuye. Oya, guta inyuma yahuye ni nko gukora umurimo utari ngombwa, cyangwa se kubwira batakumva. Iyo bavuga kubwira umuntu utakumva ni guta inyuma yahuye, mu by'ukuri mu yandi magambo ni ukuruhira ubusa. Noneho rero nonsengera ntukibwire ngo uri kuruhira ubusa. Muvandimwe isengesho njyewe nshobora no kutabimenya, ariko Yesu aba yabyumvise. Haleluya. Iyo wumvise inyigisho ukavuga uti izi nyigisho ni nziza ziramfasha, ukazihana abandi, burya ubuteye inkunga
umurimo ubuteye inkunga umunwa wanjye wasohoye iryo jambo ariko buryo ndisohora uwo rigeze wakicecekera wowe ntiryari kukugeraho ariko ryagiye ryaguka kubera ko uwa ryumvise yarihaye nundi nunda rihundi rigeze aho rigeze uko niko kwaguka kumurimo w'Imana ubwo rero wanteye inkunga wese n'ukuri ndamushimira pe uyu munsi nizihiza mutagatifu Maria Luisa cyangwa se Marie Louise n'ukuri ndagushimira muvandimwe twahuriye muri izi nyigisho ndagushimira cyane uburyo wanteye inkunga uburyo wamfashije kandi noneho ndagusaba n'isengesho unsabire ariko unasabira abantu bagenda bacika intege njyewe nawe dufata umwanzuro uko tugiye gusenga tugasenga no mu mwanya w'abadasenga nanjye mfata umwanya ngasenga humura ntabwo nanjye mvuga inyigisho ngo ndangiza ndekere iyo ariko hari igihe nyagasani yeza ajya ambwira ati uyu mwanya ugenera inyigisho cyangwa se uyu mwanya w'igenerero zari ni ukuvuga ngo sindeka gusenga ariko muvandimwe hari ahantu ngera nkumva ndasumbirijwe mbona urugamba rwo kwisi rubaye rwinshi nkavuga ni nyagasani ngiye imbaraga zo gusenga ziri kuba nkeya ariko nkumva hari abandi bantu bari kunsengera ubwo rero abo ngabo ni bo ba wowe muvandimwe twahuriye muri izi nyigisho n'ukuri inkunga ntera ndayumva kandi ndayikiriza kandi ndayigushimiye cyane haleluya nuko rero nkaba nongeye kugusaba inkunga y'isengesho nuyumva audio uyu munsi ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa gatatu iyo nkunga y'intere nuzumva nyuma nabwo ubwo njyewe ndabigusabye nutabishobora kandi nuko ntabwo ngiye kugushyira ku ideni ngo nkubwire ngo nutabishobora ngo ubwo Imana izabikwandikeho oya nutabishobora ubwo uraba utabishoboye nukuri nta kibazo ndibuka ngihagazaho ngaho ndibuka ko twigeze kugikibeho tugiye kuhatemberera kwasura nyine mu buryo bw'amasengesho kandi nkaba nawe nongeye kukwibutsa yuko tugiye kujya kibeho nanone muri iki gisibo narabivuze ejo kandi nongeye kubikomozaho kandi nzakomeza mbikubwira kugeza igihe tuzatangirira kibeho rero ndagira ngo uyikangurira abantu umunsi wo kwinjira kibeho nzawukubwira umunsi tuzasoza inyigisho ku gisibo tuzajye kibeho tumaze kumva igisibo kizi cyari cyo igisibo gishimisha uhoraho n'ikihe mbere rero uko yakutukinjira muri ka nkubwira iyo nkuru ya kibeho turagiye tuganiriye na Natalia atubwira ukuntu Natalia n'umukobwa umwe muri batatu bemejwe babonekewe ikibeho arahaba rero bikira Maria ngo yamuhaye inshingano yo kuzabaho ngaho arahaba rero ahaba mu buryo bwo gusobanura amateka y'ingoro mbese amateka y'amabonekerwa tuganiriye nawe atubwira ukuntu Bikira Mariya yamutambagije mu ijuru akamwereka ijuru akamwerekana purgatory aramubwira terera ahantu yabonye ngo ari abantu bababara cyane bababara pe muri purgatory ngo barababara cyane ariko ngo Bikira Mariya aramubwira ataba abantu benshi bahari kubera hari ibyo batubahirije bakiri mwese ariko none bidakomeye yaduhaye urugero aravuga ati hari ibintu abantu bemera ariko ntibabikore ibyo rero biba bibaye icyaha aduha urugero ati nk'umuntu akakubwira ngo unsuhurize runaka uti ndamusuhuza ariko ntubikore ubwo burya uba wemeye ikintu ariko ntugisohoze ikiruta wamubwira uti ntabwo ndi bumusuhuze wenda ukaza kumusuhuza cyangwa se ukamubwira uti ndi bumusuhuze ariko koko ukabikora ariko uvuze ngo ndi bumusuhuze ntubikore ubwo icyo kibaye icyaha aravuga ati abantu benshi rero bahejejwe muri purigatori n'ibintu biyemeje ariko batigeze basohoza ariko nanone bito nuko aratubwira rero ati ikiruta nuko utakwiyemeza kugira ngo wiyemeze ikintu ntugikore kuko bihejeje abantu benshi muri purigatori ubwo rero nanjye nahise maze kumva iyo nkuru nahise mvuga ni ngiye kugabanya ibinjyana muri purugatori n'ibizampezamo kuko gucamo ko nzacamo kuvuga ngo nagera ku butagatifu bwuzuye simbizi nahanyagasani ariko nemera ko nzayijyamo purugatori nina nayijyamo azaba ari kubw'impuhwe z'Imana mpita njya mu ijuru ariko muriro wo ntaho mu izina rya Yesu Kristo ntabwo ndimo bazawujyamo mu izina rya Yesu ariko mora nkuvuma nkabubwira ni abawucani abo wacaniwe wowe muriro nge sindimo haleluya kwizera kurarema kwizera kurategeka kandi uwo nizera ni muzima haleluya icyo ntabwo tugitindaho rwose nuko uwo muriro wo sindebayo umuriro ni nkaho waburi bumusonge naramaze guhindukira ndebe iburyo ubwo naragiye
ubona utaye inyuma yanjye none nkavuga ne purigatori ne nayijyamo njyewe ngiye kugabanya ibizatuma ntindamo ubu uyu munsi rero nta muntu ngishyiraho ideni niyo mpamvu ubwo icyo mbivuze ngira ngo nkubwire ngo nubishobora ubikore nutabishobora nta kibazo ubwo kandi turakomeza nibikubera ideni ry'icyo wiyemeje utari bukore none ngo bizaguheze hehe muri purugatori byo ndizera yuko tubisobanukiwe tuzagenda dusobanukirwa n'ibindi nitumara kugera ikibeho tuzasobanukirwa byinshi muvandimwe humura nakubwiraga rero ni mutagatifu Ludovica wi Mariaki andusabire nawe kandi agusabire ukeneye kubintwari ku rugamba kandi nyiraho ngaho ndagira ngo nanifurize munsi mwiza nyine abagize baze nababo mu batagatifu muri iki cyumweru ndetse n'ikigiye kuza abo ngabo rero nabo nanjye mbasabiye umugisha muvandimwe mwiza rero tugiye kwinjira mu gisibo turebe igisibo gishimisha uhoraho kimeze gite ariko kandi nanjye umfashe kukinjiramo neza nanjye umfashe kukibamo neza hari umuntu tujya tuganira nkamubwira nti mfite ikibazo kiniki atese ko wivugana na Yesu buriya ntaba yakubwiye ko biri bugende ntabwo ariko Yesu ateye sinjajwa akubwira intangira akakubwira nihereza ariko ibyo hagati ntabwo abikubwira Yesu ntabwo ari byinshi avuga ntagagira amagambo menshi ariko arakubwira ati mwana wanjye humura ndagutabara nibyo hari n'abantu nkiraho ngo hari n'abantu bakunda kumbaza ngo none se ngo Yesu ntacyo yakubwiye cyanjye cy'umwihariko nkamubwira ntacyo yambwiye niba utumvira muri audio muvandimwe izi nyigisho zikaza ukumva ntaho ubwirwa umva nukuri nanakubwira ibyawe bwite ntuzabyumva kuko izi nyigisho buri wese yafunguye amatwi y'umutima arumva pe uriyumva ukumva icyo ukwiriye gukosora ukumva icyo ukwiriye gukora ukumva icyo ukwiriye gukora koko haleluya hari umuvandimwe mu minsi ishize yaranyandikiye nyiraho ngaho yaranyandikiye arambwira ati ndagira ngo ngutume kuri Yesu njyewe rwose ubunashinze urubanza kuki yampemukiye mbese akambwira nyine ibibazo Yesu yamuteye ariko kandi mu buryo bw'umubiri kumva nibyo ku cyumweru rero ndagenda njya mu misa buriya muri konsekarasiyo niho Yesu anyibutsa amakuru menshi cyane cyangwa se ndi gusenga mbese muri make yabishatse aranyibutsa amakuru akambaza konsekarasiyo rero Yesu Kristo arambaza ubwo kandi muri konsekarasiyo pardon nabwo n'ubuhamya reka mbutange njya nkunda kuvuga ibintu byinshi bimbaho kuko n'ubuhamya kandi n'inyigisho izi nyigisho kandi ntihakagira umuntu utekereza ko zirimo ubujajwa kuko n'inyigisho z'ubuzima busanzwe ntabwo ari za filozofiya ntabwo ari za teolojiya ahubwo n'ubuzima bwacu turi kureba uko twajyanisha n'ivanjiri ngiye mu misa rero ngenda nkererewe sinari nzi kuri butangire ayo masaha ya saa moya mbimenya saa moya zibura nk'iminota icumi ndavuga nireka nirukanke nirarirukanze ruko nirukanka niba mujya mumbona no ku mafoto ntabwo mbasha kwirukanka shwi ibiro ntabwo bituma niruka ubwo mbese niruka uko nshoboye njyakora narihuse uko nari nshoboye ngerayo maze gukererwaho rwose nk'iminota ingahe nsanga kiriziya yuzuye biba ngombwa ko nicara hanze aho hanze nari nicaye nakomeje kumvira ijambo ry'Imana inyigisho ndazumva nta kibazo nagize noneho nkajya mbaza Yesu ndetse muri konsekarasiyo ubu ndaba ndi hanze ahangaha koko ubu ndaza kumenya uko amakuru yo mu ijuru ahagaze Yesu aranyihorera noneho igihe cya konsekarasiyo kigeze kigiye kugera turangije kwamamaza ukwemera kwacu Yesu arambwira ati rero muri konsekarasiyo ugomba kwinjira ukajya mu kiliziya ndegera njye mu kiliziya se ubwo kandi wumva ukuntu se kiba ari umupagane agatangira kunyereka ukuntu padiri ari bubone mpagaze kandi padiri ntanzi simuzi ariko nahise avuga ntibuse uriya mupadiri arabona mpagaze nkumva ko ari bubone mpagaze muri koridoro donko ni ukuvuga ngo abadafite aho bicara baba bahagaze nyine mu myanya y'aho bahagaze nyine ni padiri mbone nubwo se ubwo bintu biraba bidateye isoni ni mbese abakristo bari bumbone mpagaze cyangwa ni mpfukamye hatari bo mbese nkumva ako kantu kabaye nk'akantu gatera isoni burya se kibi ni umugome abashaka kuduca intege no kudutera isoni kugira ngo tudakore icyo gukiranuka nuko ariko igihe cya konsekarasiyo cyarageze ndahaguruka rwose ndagenda njya mu kiliziya ninjira njagenda mpfukama neza neza mbese aho nagombaga gupfukama nk'uwari uri mu kiliziya mu misa mu gihe cya misa nyine ubwo rero icyo nakubwiraga nuko Yesu Kristo yansanze nyine akambaza amakuru yo mu ijuru
ariko icyo nahigiye kukubwira nuko ukuntu nyine se ikibajya aza akadusanga aho twakagombye gukirizwa akaturezona mu buryo buri contraire akakubwira ati siwe ntujyayo ntibari buguseke agatangira kukwereka ko bari buguseke ukagira isoni ukongera ukiyicarira njyewe rero namunesheje ikintu cyitwa kuvuga ngo niba ashaka abaseka ariko ndaba navuganye na Yezu ndinjira ndagenda nipfukamira mbona nta n'abantu bari bapfukamye nta n'uwigeze abona ko hari uwapfukamye mu mwanya utariwe nuko koze karasi irangiye umuntu arampamagara ngo nize nicara aho sinanasubiye no kwicara hanze Imana ishimwe cyane icyo ndakirangije nuko rero uwo muvandimwe rero muri koze karasi Yezu Kristo araza aza kunganiriza ati harya runaka yagutumye biki numva rero nyagasani ni amadosiye mfite ni menshi kandi urabizi n'ukuri abantu bo muri audio nshobora kutavuga ngo runaka na runaka bambwiye gutya ariko mwese ndabavuga havuga numva rero nyagasani Yezu urabizi ko mpetse abantu benshi abenshi sinza amazina yabo sinshobora kuyibuka ariko ndibuka kese zimwe na zimwe nka zimubwira ni kandi uretse nizo hari abatantumye batigeze bambwira hari n'abandi bambabariye bavuga batafite akazi kenshi ntibambwire ariko barananiwe icyo Yezu yanyeretse nuko umuntu wese uri muri audio afite ukuntu aremerewe njyewe Yezu yarabimbwiye ati uyu nawe nindembarananiwe akambwira ati kandi umunaniro bafite ni njye uwemera kugira ngo mbashe guhura nabo aterega abana banjye muramutse mubayeho mudamaraye ntabwo nababona mwajya mukwidegembya simbabone muvandimwe urabyumva buryo udamaraye ntiyibuka imana twibuka imana kubera ko hari ibibazo dufite ka kantu rero kagasaraba Yesu yaguhekesheje gatuma urushaho kumwegera ako niwe washatse kugaheka kugira ngo umwegere nyine haleluya uyu mwegere ariko akubone nawe umubone kuko iyo ako kantu katahaba nawe uba wibereye nka ba bandi hari abuha odi bakakubwira ariko ibi ni ibikingi ngengwe nungwa nuko ngiye kwima nta mwanya wabyo mfite uzi impamvu urya umuntu aba afite umusaraba ariko atarumva kuremereye burya iyo wakuremereye nibwo uvuga uti we nta hantu naruhukira nuko nyagasani Yezu yarabimbwiye arambwira ati rero abana banjye bose bararushye ubwo rero nanjye ngeze muri konsekarasiyo ndamubwira numva rero nyagasani ni n'utantumye ariko ararushye muvandi ndakuvuga pe hari n'umuntu umbwira ati ariko ujya wibuka kunsengera nkavuga nti ndabyibuka kubera iki iyo ngeze imbere ya Yezu naho ntavuga izina ryawe ariko mbwira Yezu Kristo numva abantu bararushye nkamubwira amakuru mfite ubwo rero anyibutsa nyine uwo muvandimwe warunaniwe kandi rwose ambwira ati njyewe nazanye ikirego kwa Yezu kwa data ati naje kurega Yezu hati kandi umubwire ko urubanza narushoye nuko ubwo rero Yezu Kristo arambwira ngo ugende umubwirire ngo impamvu atinyuka kuvuga kuriya ngo nuko ari muzima akabahumeka aturabyumva nte ati ikindi cya kabiri umumbwirira umumbwirire ngo niwibuka aho yagukuye ntabwo uzongera kuvuga ayo magambo ngo kandi numenya gushima hari amagambo menshi azava mu kanwa kawe niko yambwiye kandi uwo muvandimwe ndibwira ko nawe arimo kunyumva kuko namaze kugenda mvuye kwa Yezu ndavuga nti nyagasani uyu muvandimwe kubera ko ari kuvirirana reka mbe muretse kubimubwira sindabimubwira nawe arabyumvira muri izi odiyo muvandimwe wantumye umbwira uti ngiye gushinga urubanza na Yezu aze tuburane urabyibuka tubivugaho kandi nkakubwira nti nibyo kandi koko mu buryo bw'umubiri turababaye rega muvandimwe turababaye ntawe utarushye burya Yezu yaravuze ati mwese abarushye n'abaremerewe muze musange ndabaruhura nta wirukira kwa Yezu atarushye rero atariko rero buriya igituma mushinga urubanza kandi bikabashobokera nuko mufite umwuka burya batawufite ntibashobora no kuvuga ariya magambo ati kandi umumbarize mbese ko yakwambitse akakugaburira wishyuye angahe niko yambwiye ngo mubwire kandi yabyumvise n'ukuri dusabe Yezu imbabazi ku magambo akomeye dukoresha tuvuga kuko Yezu ntako abatageze pe aba yadutabaye kandi yaturengeye ahubwo twebwe tukinanirwa nuko rero nakubwiraga ku kintu kerekeranye no gushima no kujya mu nshingano zacu ndetse tugana no ku kiganiro nyirizina twatangiye cy'igisibo gishimisha uhoraho ni ikihe ubwo rero amakuru yose ajyanye na audio ajyanye n'ibyifuzo ayo sinyarangije ndibwira yuko ntawe uzongera kuvuga ngo ariko uyu mugore arigisha ngo ariko ngo hari igihe avuga n'amagambo ngo ukumva ngo
wenda se ukabitekereza uko ushaka mbese nuko izi audio ni z'ubuzima bwacu busanzwe zishingiye ko tufata ubuzima bwacu nacyo Yesu ngiye yampamagaya kanora kantuma tigenda ufata ubwira abantu ubuzima bwabo babushyiremo imana nta kindi ntabwo imana ikubwira ngo reka akazi wakoraga ntabwo imana ikubwiye ngo haguruka mu rugo rwawe ngo ujye kunyamamaza ngo nicyo ngutumye ariko uhora harakubwira ngo haleluya uhora harakubwira ngo ubwo buzima bushyiremo njyewe maze burusheho kugenda neza hari ikindi muvandimwe hari umuvandimwe uyu munsi twahuye nakubwoneje kuko izi nyigisho zizakugeraho ejo muri kuzitegura ni nimugoroba noneho umuvandimwe yahagurukiye gukorera imana agenda azenguruka avuga ubutumwa bwiza nta kindi kintu akora nuko turahura araza aransuza arangije arambwira atariko ati imana iragukunda ni nukuri ati njyewe buri gihe kandi koko twarahuraga nkabona arandeba agenda yambaye igishura cyanditseho ngo Yesu ni umwami ariko kandi rwose nkabona uburyo abayeho buratangaje ni umusore pe ariko kandi nta kindi kintu akora ya abafite bibiliya akagenda akagera ahantu akabwiriza akikomereza ariko ukabona ko atari umusazi arasa neza noneho imana agiye imutera iteka rwose ubu none asigaye yambara kositime ya rimwe na rimwe yakanzu ntaba yambaye ahubwo akaba yambaye kositime ariko na bibiliya ye kandi agenda abwiriza ku maduka agahagara akabasengera akikomereza kandi ariko wamureba ukabona ko atari umurwayi ahubwo ukabona nta nubwo ahagarara igihe kirekire we arahagarara aragasenga yarangiza akikomereza arambwira ati rero ati imana iragukunda kandi yaragutoye ntindabizi aturabizi ntindabizi abwira uwo muntu ko yari yasanze ahantu mu iduka ahantu nari nagiye kugura ibintu abwira uwo muntu waho atari ku uyu mama muramuzi undi ati ntabwo muzi ati uyu muntu ni umukozi w'imana turanzi ntoya atari ko imana inyeretse ko uri umukozi wayo kandi uzazana ubwoko bwayo uzabuzamura nuko ati kandi ndakomeje nuko tuvuga nawo gake ati ngiye umukoresha wanjye ni data wo mu ijuru ati ndigenga ku gihe cyanjye ntabwo mba nirukanka ariko rero umenye yuko turi kumwe dukorera imana kandi tuzajya mu ijuru tuzahembwa ni yego komera ati uwo mvuga ni Yesu wenyine nti nanjye niwe mvuga cyane ati umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwacu nti nanjye n'uwo nguwo nemera ati turi kumwe ati fata ikiganza fata ikiganza fata ikiganza turasezeranaho arikomereza haleluya abantu bo kwa Yesu aho duhuriye turamenyana nakubwiraga rero ko ubuzima bwacu tubuhuza n'isengesho uwo muvandimwe we rero Imana yamuhaye uwo murimo ntabwo rero ari cyo nyagasana ntumye kukubwira ngo ureke bya bindi wakoraga ngo ujye kwirwa uzenguruka umuvuga nk'uwo muvandimwe abona bo bariho hari n'abagore nyagasana abwira ati haguruka mu rugo rwawe ugende ujya nawe ujye kumvuga si icyo nyagasana gutumye ahubwo ariko bwa ati muri urwo rugo rwawe muri abo bana bawe kiranukiramo nicyo njyewe mbanje kukubwira tubanze dufate rero izi nyigisho tuzihuza n'ubuzima bwacu bwa buri munsi aho wiga wige neza aho ukora ukore neza ukorane neza n'abandi aho wicara wicarane neza n'abandi mbese aho uri harangwe amahoro aho uri hahumuri neza aho uri were imbuto aho uri ubumunyu w'isi uba urumuri rw'isi umurikira aho hantu abari mu mwijima babona urumuri nuko bavuge bati tunezezwa no kwicarana na runaka kuko iyo turi kumwe nawe twumva twishimye haleluya bijya bimbaho rero hari igihe njya nk'ahantu umuntu tukaganira twajya gutandukana twavugaga ibintu bisanzwe akambwira ati ariko uri muntu ki kubera iki ati uzi ko igihe twamaranye numvaga nishimye nkumva ndimo kugenda nduhuka ku bibazo twaganiraga kandi twaganiraga wenda iby'ubuzima busanzwe tutari no mu masengesho kubera iki imbaraga z'imana iyo zikuriho haleluya urumuri rw'imana rukuriho ubu kuba uri umunyu utabishye nukuri aho ugeze hose hararyoha iyo uri urumuri rubonesha aho ugeze hose harabona nuko rero nyagasani yatwambitse icyo gitinyiro n'igikundiro kugira ngo utugezeho wese aruhuke haleluya njyewe nyagasani ajya mu inshuti akambwira ati uyu nguyu nkugize inshuti ye muzanye kuri wowe kugira ngo aruhuke kandi abantu benshi nyagasani yamaye nk'inshuti kugira ngo baruhuke kandi nawe urimo muvandimwe Yesu yemeye ko duhura njye nawe kugira ngo uruhuke haleluya ariko kandi uruhuke nanjye nduhuke turuhurane tubwirane ibihumuriza umutima erega muvandimwe ntacyo byamarira kukubwira wiwe nyagasani ngo arakureba ngo arakwanze ngo none ngo ukwiye kwihana ngewe ibyo ntacyo bimariye njya nsengera abantu umuntu akambwira atari ko ati ngewe ko bambwiye ngo ni ibirozi ngo barandoze nkavuga ni muvandimwe
nujya mu birozi uzatangira kuvuga ngo ninde wandoze yandoje iki usange haje minzangano byabi birozi bitabi birozi menya ko hari uburwayi ufite kandi tugiye gusenga kugira ngo buveho haleluya nago ngiye wenyagasani yeze zo kumbwira ngo runaka rero ngo nubwo mureba arwaye ngo ni runaka wa murozi ibyo nindi kubwira muvandimwe ndaba ntandukaniye n'umupfumo ubundi se birabikomariye iki niko kubwira ni muramukazi wawe ubikora pardon niko kubwira ni muramukazi wawe ubikora ni murumuna wawe ubikora ubwo ndaba nubatse ubumwe hagati yawe nawe biragora kubabarira umuntu zineza kwa guhemukira niyo mpamvu rero nge numva kumenya guhemukira ngewe iyo umuntu ambwiye umuntu umemukira birushaho kumvuna nanjye rero ntabwo naje kukubwira birushaho kukuvuna ahubwo nge naje kukubwira birushaho kukuruhura kubw'ibyo rero iyo Yesu abona ko ntacyo tuzamarirana nge nawe ntiyari kuduhuza kuko abari ku isi bose ntabwo twahuye abo yahuje rero tukaba duhuriye muri iyi groupe nini cyangwa no yitwa audio hari icyo yaduhurije wowe novuga ngo runaka se ko atazirimo we ashobora kuba icyo Yesu yaduhurije watagifite atagifite w'ikibazo ntabwo abantu bose baba bagomba kujya kwa muganga hajyayo abarwayi kandi atansiyo abarwayi bose ntabwo bajya kwa muganga hari n'abarwarira mu rwayi n'abapfira mu rugo batarigeze bajya kwa muganga hari n'abicwa n'indwara batari bazi kubw'ibyo rero niba waragiriwe ubuntu ukaba wamaze kumenya ko urwaye Yesu akakohereza ati jya kwa audio zirakuvura ubwo muvandimwe umuti wawe uri hano tuzi uwunywe uwumire uwumiraze rwose haleluya njyewe mba numva ko ubu buvandimwe dufite bukwiriye kutubyarira ikintu gikomeye tukazahurira mu ijuru tukazahoberanirayo nuko nkakubwira nti muvandi ni wowe uti yo mbese ni wowe numvaga ni njyewe wumvaga muri audio tuzamenya naho mura tuzahoberana ariko igikomeye uyu munsi reka duhoberane tugana hehe mu ijuru haleluya hari abavandimwe bajya bambwira bati duhure tumenyane iyo bishobotse ni ukuri birakorwa ariko igihe tutarahura muvandi ntuzatekereze ko hari ikindi kibazo oya ntacyo ntacyo humura njyewe narakubwiye nti ntabwo ndi ikimanuka mfite aho ntuye mfite umudugudu akagari akarere hose ndabifite umwirondoro ndawufite ariko si wo ukenewe uyu munsi icyo ukeneye kumenyaho ni iri jambo haleluya ryubaka umutima wawe njyewe numva ari ryo ryanzinduye iwawe rimbwira ngo mubwiri ibihumuriza umutima we none nyagasani imana yo mu ijuru arakubwira ati cingo y'izakarengane njyewe nje kukubwira muvandimwe wanjye nkunda iwawe cingo y'akarengane hari abantu bari kurenganira iruhande rwawe hari abantu bamaze kubatiza amazina atari ayabo ngo runaka ngo nta bwenge agira ngo buriya ngo ntashobora no guhinduka ubwo ukabura birangije kandi ngo runaka ni igicucu ngo nta ngo n'abantu bose baturuka iwabo ngo rwose nta bwenge bajya bagira ubwo ukabura kirangije uwo muntu arenganiye mu maso yawe akarengane rero iyo twumva ngo ingo y'izakarengane duhita tuvuga ngo abategetsi nyine ngo abari mu bintu by'ubucamanza ngo mu butabera ngo n'akazi kabo ngo nibo bireba ni wowe bireba mbere y'uko bigera mu bucamanza no mu butabera nawe birakureba muvandimwe kuko ubutabera bw'isi bwicwe natwe nitwe tubwisha nitwe twabuhindanyije nitwe twabuze ubutabera mu mitima yacu nitwe dukunda ruswa mu mitima yacu twarangiza tukabishyira no mu kazi dukora uri umukristo mwiza ukaba wumva ruswa atari ngombwa ntiwayitanga ariko ntiwanayirye bityo rero ubutabera ntabwo bwagurwa iyo bwatangiye kugurwa ntabwo buba bukiri ubutabera ubutabera ni ukuvuga iki baragutuma bati genda ushaka ibimenyetso ese uyu muntu ushinja icyo umushinja ugifitiye ibimenyetso uti ndabifite bizane ukabyerekana wamara kwerekana ibimenyetso wa muntu bikamushinja nawe akishinjura hakaba nubwo muza gusanga yuko bya bindi wamushinjaga burya byari ibinyoma ahubwo wumvise iby'abantu bakubwira ibyo bintu mpora mbivuga rero nkavuga ni kuki umuntu aza akakubwira ngo runaka yakuvuze ibi warangiza ugahita umwanga kandi utazi koko niba yarabivuze cyangwa atarabivuze haleluya hari umuvandimwe watanze ubuhamya nagiye kwigisha nsanga abantu bari bawuriye muri audio batakivuga rumwe batagicana uwaka ntawe usuhuza undi imiryango yaraciye ukubiri kubera iki amagambo amabwire ntabwo bikwiriye rero ntabwo bikwiriye abana b'imana umwe ati njyewe barambwiye undi ati njyewe barambwiye maze bajya muri barambwiye
duhuriye mu isengesho ndizera ko nabo barimo kunyumva kandi barabyibuka. Ntabwo Yesu yavuze ngo bana banjye mwe ngo amagambo yabakomerekeje ngo koko yariyo yarababwiye ati mureke iby'abantu bavuga nimutarenga ibyo ngibyo ntaho muzagera. Ubu se ko mu minsi iri imbere wenda bazakubwira ngo umwana wawe ariba uzahita umushinja ubujura kandi babikubwiye. Ahubwo babikubwiye nawe utangira kuvuga se nibyo koko ugatangira kureba ukajya ucunga ngo urebe niba ari byo. Kuki se utamwanga ngo umute muvandimwe ariko bakubwira ngo ariko ngo uzikore wize wa mugore ngo uvuge ubutumwa di uziko ari we wabwiye abantu ibi nibi bakaba barakwanze. Aha ikintu cy'ambere ukora ni iki uhita ukora left kuri muri wodeshyo ukamuvuyemo wamara ariko no kuvamo hehe ugatangira naba wumva bari kumviza wodeshyo jyewe nimwe unyumvishe ibyo wabagore kandi uwakubwiye yakubwiye ngo niwe kandi birashoboka cyane ko wampamagara kuri telefone y'ingi cyangwa ukanyarikira cyangwa ukankorera audio ukavuga uti mbere wize ko numvise bavuga yuko ari wowe wanteranyije na runaka wabikoreye iki nanjye nkakubwira nti nyamara baraduteranyije sinabivuze kuko hari abantu bakunda guteranya abandi. Ubwo ndi kukubwira gucingwa iza karengane muvandimwe cingwe yakarengane kuri uwo muvandimwe urenganiye mu maso yawe baraje bamukubwiraho ibintu urangije urabishushanya uti nibyo uramwanga niwongera no gutaha ubukwe bwe yanaguhamagara ntumwitabe mwiyingwa nshaka amagambo niba udafite ibimenyetso bifatika ko ari we wabikoze muvandimwe nkundo uri kugana mu ijuru koko ubwo inabi ntiyabaye hagati yawe nawe ubwo inzangano ntizaje singa icyo cyagisibo nyagasana avuga cyo kwibera mu byanyu. Haleluya ibyacu ni ibihe nizo nzangano nayo matiku bibihe byacu by'ibisibo ngo bikaba ibihe by'impaka n'amahane si iby'ibi ngibi mwe ngo none se ubwo kandi igisibo kikaba kiraje ukinjira mu gisibo ye inzira y'umusaraba niyo wagiyeyo bakubwira abatariko na runaka arajya mu nzira y'umusaraba ngo njyewe rwose ngo uriya muntu ngo nasenga ngo njyewe ngo rwose muvandimwe ugana mu ijuru ni wowe nje gukebura. Ngiye rero kurangiza ntumye buri wese mu gucingo y'akarengane shaka umuntu mufitanye ikibazo cyatewe n'abakubwiye ariko kandi bamaze kukubwira nawe ufata umwanzuro wo kumureka. Nyagasana arambwiye ngo nkubwire ngo mwiyunge muciyo nzigwe y'amagambo kuko inzigwe y'amagambo iyo mugiye mukayikurikira muza gusanga ntacyo burya yarifasheho ntakibifasheho. Hari abantu koko bananiwe n'urumunwa wabo bagira akarimi karikara abo nabo bariho kandi wibuke yuko inzoka ishuka Adamu na Eva yakoresheje iki akarimi ni kabi rero kandi duhora tukavuga. Hari abantu bagira ururimi rurerure rwihutira kuvuga akavuga n'ibyo atabonye icyo gihe rero wa muvandimwe muramuhamagara mukamubwira muti twamaze kumenya ko ufite ingeso yo kuvugagura kandi ukavuga ibyo utahagazeho si wowe wanteranyije na runaka. Hari igihe bimufasha nawe agahinduka gakira mu mwereye imbuto kera iyo umuntu yatuvugaga kera tukira abana ndabyibuka kandi nawe muvandimwe byakubayeho nge naje gusanga ubuzima bwa kera cyangwa ubuzima bwo mu biturage burasa. Kera iyo umukobwa yatuzimuriraga ukamubwira akajya kukuzimurira twamushyiraga hagati nk'abakobwa tukagenda tukajya ahantu tukamukubita twese tukamuhurizaho ibipfunsi kuntu yazimuye ntabwo kuzimura ari byo. Ubwo rero niba ari umuntu ufite iyo ndwara hari abo twamenyaga ukavuga uti uramenye ntuzavuga ikintu runaka ariko ukumva akagira umuntu abagira umuntu tukaba tumuzi gutyo. Pardon ubwo rero muvandimwe nkunda niba ari umuntu uzi gutyo nawe icyo gihe umwirinde rwose sinkubwiye ngo nakuvuga amagambo bizabirangiwe ya ushobora gukurikira ugasanga koko yari yavuze akavuga ibyo wamubwiye ndetse akanarenzaho ibyo bibaho icyo gihe rero uramubabarira ariko ukanamwirinda ukirinda gukomeza kugendana nawe muri ya frequence wagendana nawe wagendanaga nawe cyangwa se muri bwa buryo wagendanaga nawe ushobora kuba wamubwiraga byinshi cyane gabanya ariko ntumwange kuko kubabarira ni byiza ariko kame mutugende tugira n'ubwenge. Nuko rero icyo nakubwiraga muvandimwe ugana mu ijuru reba uwakubwiye amagambo yatumye wanga runaka noneho uhite wisubiraho basi ushake wa runaka mwanganye mubiganireho cyangwa se ushake wa runako wabikubwiye umubwire ko ugiye kubibwira runaka urumva uri tayari yuko wakira ko tubisubiramo nakubwira ngo ya
wowe uzafata intambwe mva ndi kukugira inama yo gucingo yizakarengane urafata intambwe uhamagare wa muntu mwari mwaranganye bitewe n'amagambo runaka yakubwiye reka mfata urugero njyewe Louise nguteranyije n'umuvandimwe wawe Anastasia noneho ukaza gusanga nujya kwa Anastasia ukamubwira ko Louise ari wabikubwiye biri gutuma mwanga kandi Anastasia wenda yamundaga nk'inshuti n'urugero mfashe noneho akavuga uti aho kugira ngo mbigenze gutyo ngiye guhamagara Louise mubaze ese uri tayari gusubira mu magambo wambwiye kuri Anastasia ninkubwira ngo ya ndaba ntashaka guseba ariko kandi nanjye uramfata nk'umuntu wavuze amagambo atari ngombwa ubwo icyo gihe cyo ribukorwa ajya kwa Anastasia ubwo utera Anastasia anje kugusaba imbabazi mu by'ukuri narakwanze ndanakurakarira ariko mu by'ukuri njyewe mbona ko ari se kibi yabikoze none tubabarirane ntabwo ari ngombwa kumugira mu magambo maremare ngo urumva ngo ukuntu se kibi yabigenje rero ngo umuntu yaraje novuga umuntu awe ndakakubaza se ngo ninde mbese muri make muzaganira mugende mugiraho mugera mugende mugiraho mugera uzaza gusanga njyewe Louise naraje kukubwira wa amagambo narangiza nkajya kwa no kwa Anastasia nkamubwira nicyo cyatumye mwangana ubwo rero igikurikiraho nuko muza gusanga ko Louise ari umuntu ugoye mukamenya uko mumugendera neza ariko mutamukomerekeje nyuma y'igihe muzasanga Louise mumubwire rero Louise ibintu wakoze ntago ari byiza ntago ari by'umuntu ugana mu ijuru ariko mwansengeye birumvikana ntago ari ugupfa kwihura ku muntu ngingo reka tujye kumubwira ngo tumubwire ko twamumenye di oye ibyo ni bibi ibyo ni by'abapagani abakristo rero barabanza bagafata umwanya bagasenga bamara gusenga bagafata gahunda yo gusengera Louise bakamusengera bakazamusanga bakajya kumubwira bati rero Louise twamaze kumenya yuko ibi ngibi izi nzira atari zo kandi biriya bintu wavuze twe twaje gusanga bitari byo ibikarangiriraho ngaho muvandimwe ntago ari ngombwa ngo bifate intera ndende ariko inabi kava hagati y'abantu babiri bari banganye na wa wundi wa gatatu wabateranyaga nawe akabura inzira ubwo ndahamya ko Louise atazongera kujya guteranya noneho dativa na prudansiene kubera ko azaba yamaze kubona ko icyo yateranyije kwa wowe na Anastasia kitafashe kandi noneho dativa na prudansiene na abashuti ba Anastasia aravuga ati ariko nimbi mubwira Anastasia akazababwira ko nawe yandari naramuteranyije n'umuvandimwe we witwa Nsira biriya bizagenda bite urumva ko mbese muri make atangira kujya agenza make kandi niyo abikoze babantu bakabivugana bagasanga arabateranyije bagira bakamufata ko ariko ateye bityo rero tugiye gucingwa y'akarengane tuvana amagambo kubayatubwiye ndetse tuvana urwango hagati yacu n'abantu twabwiweho amagambo uwo niwo mwitozo tugiye gukora uyu munsi Imana igushoboze muvandimwe ugende usanga umuvandimwe wawe mwari mufitanye akantu gatewe n'umuntu wakubwiye ibintu ko icyo kintu kivuyeho niba ushaka ko iki gisibo cyawe kiba cyiza tera intambwe ugende umusange umubwire ko iyo nabi ivuyeho Imana iguhe umugisha wenda ushaka kuvuga uti se na ko yarageze no kundoga nuko umuntu akaza kamburira nongere mwihamagarire genda umubwire yuko inabi ivuyeho hanyuma uwo mugenderano nushaka uhagarike ntabwo mubwiye ngo nuko ngo mutangire mwongere mugenderane ashobora kuba koko wenda Anastasia wenda ari umuntu mubi Louise akaba arabimubwiye ari mu buryo bwo kuburira Nsira icyo ngicyo bikaba ari ikintu kibayeho niba Nsira na Anastasia basubiranye ariko Louise ibyavuze bikaba byari ukuri ni ukuvuga ngo nibasubirane bahoberane kiva n'imwe nabive hagati yabo ariko noneho ntibongere kugendana erega nabigishwa ba Yesu bamaze guhabwa Roho Mutagatifu ntabwo bose bagendeye hamwe ntabwo bajyaga kwigishana namwe ahubwo baragiye bakwira imisozi hirya no hino birashoboka rero ko twakwira imisozi tuvuga ijambo ry'Imana bitagombye ko duhurira ahantu hamwe ngo dukubitane imitwe icyo nshatse kuvugura cyumvise nuko gukora umurimo w'Imana bidasaba ko byanze bikunze mukora ndi mpagaze kakiru cyangwa se kimihururu shora kuwukorera mu gatatu ndakawukorera kakiru ndakawukorera ariko duhuriye muri Yesu ni ukuvuga rero ngo Yesu niwe mutwe twebwe tukaba ingingo z'uwo mubiri ari wo Kiliziya Imana rero iguha umugisha ucingo y'akarengane muvandimwe kandi nanjye unsabire nanjye ndagusabira
kw'izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.